Ibindi katubireke. Tugeze mu mabanga ingegera hano zababeshye, ibintu batajya bababwira. Ndaje byose mbivuge. Tugeze ku yandi mabanga rero. Aha hano rero bajya bababesha, bakababeshaguzwa, bakababesha ngo hano ngo akazi, ngo uragera hano ngo muri Amerika ngo akazi ngo ni iminota, ngo ni amasegonda 2 ngo uba wakabonye, ngo imodoka ngo ziba ziparitse hariya, ngo uhita ugenda ugafata, ngo hano batakubwira ati hano imodoka uhita uyora, atani ibiryo tuba dufite ikarita y'ibiryo, turagura tukapfigiza imidigi ikagera iriya, ati hano rwose turya icyo dushaka, turarobanuza rwose tukarya tugafigiza. Bakababwira ati rwose hano twose turahembwa, amafaranga arahari, umva amafaranga ni ikitabuze, dukora buri saha tugahembwa. Ariko ingegera ni abatindi, nibo batindi ba mbere, amadeni arabishe. Niko sha, ayo mafaranga muhembwa buri saha, mugafata ku cyumweru, mugafata ayo mafaranga ari he? Ayo madeni mugira? Umuntu ahembwa ku saha akaba umutindi. Ni abatindi baba babeshya. Hano umuntu arahembwa ku cyumweru, yego arahembwa ku cyumweru, agahembwa ayo 800, hanyuma ubwo ukwezi kugashira, imodoka igatezamo, telefone igatezamo, inzu igatezamo, umuriro ugatezamo, amazi agatezamo, keka akagenda akabyishura byose, agasigarana ayo yo kunywa byeri. Mwumve ibibazo byo muri Amerika hano. Mbese amafaranga barakora, yego hano pe amafaranga arahari, barakora bagakora, ariko hafi ya yose asubira aho yavuye, asubira muri leta. Hano usanga abantu bishyizeho umugogo. Hano inzu ya make, kanababwira abantu bari mu Rwanda, hano inzu ya make mwa bantu mwe, buri kwezi mu Rwanda mureba mwishyura 100,000, 50,000 inzu, cyangwa 500,000, mukumva ngo mbese ngo mwishyuye menshi, ngo birakomeye. Hano nta nzu iri munsi ya miliyoni ibaho, ntayo. Ubwo umenye ko aka ari agafuzifuzi. Inzu hano ya munsi ya miliyoni aba ari akumba kamwe cyangwa akumba ni. Kandi hano ndi kuvuga amazu y'imiryango, inzu y'ibyumba 3, inzu y'ibyumba 4 ni miliyoni 2 cyangwa 1.5 cyangwa kuzamuka buri kwezi, buri kwezi. Ampaye inka! Ugasanga hano umuntu yishyura inzu amamiliyoni, ubwo ni 2000 cyangwa 1000, dufate 500 cyangwa 200, tuyite n'1000 sema. Yishyura inzu 200, yishyura umuriro wa 200, yishyura amazi. Hari abatishyura amazi, hari abayafatira ubuntu, ibyo katega tubibara. Shiramo guhaha. Hano telefone urayigura ukayishyura 1000, ukayishyura miliyoni, ugakomeza ukayishyura buri kwezi, ugakomeza wishyura buri kwezi, buri kwezi, buri kwezi. Kandi ku itegeko hano muri Amerika, iyo utishyuye bazana ibipapuro iwawe, bakakumenyesha, bakaguha iminsi ntarengwa, wayirenza bakakujyana mu rukiko ukajya kuburana. Hano akantu urukiko rwose, mu Rwanda mwumva ko ari ikintu gikomeye, hano urukiko aba ari akantu koroshye, ukora akantu gato gusa wisangayo wanyereyeyo museke. Ahaha, Amerika twarayimenye sha, tuhamaze iminsi ngaho ariko twarayimenye.